inshuti bakunzi ba gahunda z'ibiganiro byacu twongeye kubasuhuza kandi turabifuriza ibihe byiza aho muri hose. Tubahaye ikaze muri iki kiganiro tutumiyemo Ambasaderi Jean-Marie Vianney Ndagijimana, muzi uretse no kuba yarabaye ambasaderi ahantu hanyuranye harimo no mu gihugu nk'iki ngiki ndimo cy'Ubufaransa, yanabaye minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane w'u Rwanda. Tukaba tugiye kuganira ku ngingo afite byinshi ashobora kuba ayiziho kubera yuko ni n'umwe mu banyarwanda bakurikira politike yaba iy'u Rwanda yaba na politike mpuzamahanga. Turagusuhuje kandi turakwakiriye Ambasaderi Jean-Marie Vianney Ndagijimana, wongeye kwirirwa. Wiriwe Jean Claude Murindahabi, nanjye ndabasuhuje, nshuhuje n'abakurikira ikiganiro turimo twembi n'abakunzi ba RCP Info. Mukomere. Urakoze cyane Ambasaderi, uyu mwanya wigomwe kuko ufite imirimo myinshi, ariko uri mu bantu bashobora kugira icyo batubwira nyuma yo kwitegereza urugendo Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron akoreye mu gihugu cy'u Rwanda, ruje rukurikira urugendo na Perezida w'u Rwanda Paul Kagame aherutse kugirira ino mu Bufaransa. Ingendo zombi zinagamije mu gutsura umubano w'ibihugu byombi. Mwese murabizi yuko hashize imyaka itari mike uyu mubano ucumbagira urugero rwa hafi. Hashize imyaka igera kuri 6 igihugu cy'Ubufaransa nta ambasaderi kuri urwo rwego bafite mu Rwanda. Hari abandi bashobora kuba hari imirimo bakora yo mu rwego rwa ambasade, ariko ku rwego rw'iyo titre ya ambasaderi nta wari uhari kugeza ubu. Muri iyi minsi rero bikaba bivuzwe yuko mu rwego rwo gususurutsa uwo mubano ko noneho mu gihe kitarambiranye hashobora kubaho uwahagararira Ubufaransa mu Rwanda kuri urwo rwego. Tugeraho kwibanda ku bijyanye n'uru rugendo rw'iminsi 2 rwa Perezida Emmanuel Macron mu Rwanda. Turagaruka ku ijambo yahavugiye, haba ku ryo yavugiye hariya ku Gisozi ku rwibutso rw'abazize jenoside yakorewe Abatutsi, ndetse n'ikiganiro n'abanyamakuru ari kumwe na mugenzi we Paul Kagame. Ambasaderi Jean-Marie Vianney Ndagijimana warakurikiye, nkaba ngira ngo rwose nyuma yo gutega amatwi ibyavuzwe, nyuma yo kubona ikigamijwe muri ruriya rugendo, duhereye kuri iri jambo rya Emmanuel Macron yavuze ku ikubitiro rwose ku munsi wa mbere kuwa 4, yemeye ko igihugu cye cy'Ubufaransa gifite uruhare rwa politiki muri kariya kaga karimo na jenoside yakorewe Abatutsi. Seuls ceux qui ont traversé la nuit peuvent peut-être pardonner. Nous faire le don alors de nous pardonner. Dit Bouquin. Dit Bouquin. Dit Bouquin. Amashusho arivugira by'umwihariko ku Gisozi ku rwibutso rwa jenoside yakorewe Abatutsi. Ijambo yahavugiye yitsa umutima, kwihanganisha abo yahuye nabo bagifite intimba. Emmanuel Macron ati Arusha mu mishyikirano abari bafite ijambo mu guhuza impande zombi zari zihanganye bibwiye ko inzira y'amahoro ibonetse, nyamara ntibakamenye ko kabutindi yari igiye gukurikiraho. Emmanuel Macron atabicanye hirya no hino mu bibaya, mu bishanga, ku misozi, mu nsengero, atabo bose nta sura y'Ubufaransa bari bafite. Ati Ubufaransa ntibwafatanyije n'abicanyi, ntibwari ku isiri nabo. Amaraso y'inzirakarengane yamenetse ntibyatewe n'abasirikare b'Abafaransa. Babonye amahano, bavura bakomeretse, bagakomeza bari mu marira.
ariko ubufaransa bufite icyo bubashije, bufite amateka, bufite uruhare muri politike mu Rwanda, hari icyo bugomba gukora, kutihunza amateka ahubwo bukayareba uko ari, no kwemera akababaro bwateye abanyarwanda bukaryumaho imyaka igahita indi igataha aho kureba ukuri. Mu kiganiro n'abanyamakuru, Emmanuel Macron abajijwe icyo abwira bari bategereje ko asaba imbabazi, yasubije ko icyo ashoboye gutanga ari ukwemera uruhare rwa politiki rw'igihugu cye gusa. Emmanuel Macron yasobanuye ko igihugu cye nta bwicanyi cyakoze, ko kandi ntawe cyabishyigikiyemo. Ibi bishatse kuvuga iki, Ambasaderi Ndagijimana? Kwemera uruhare ariko unavuga ko nta bwicanyi namba wagizemo uruhare. Ikibazo mbajije kiragoye kugisubiza kuko nanjye narakibajije kandi maze igihe kirekire ngibaza. Niba wibuka neza mu 2010 igihe Perezida Sarkozy yajyaga mu Rwanda nawe akavuga ngo habaye amakosa yo kwihweza, yo kureba uko ibintu bigenda mu Rwanda, ngo Ubufaransa bwakoze iryo kosa. Ageze ino atahutse, Ministre Alain Juppé yaramubajije atariko ayo makosa yibo yavuga gugatobora tukayamenya kuko twe ntayo tuzi, twari hamwe muri guverinoma icyo gihe. Juppé yari ministre w'ububanyi n'amahanga, Sarkozy n'ubu yari ministre w'umutungo cyangwa wa budget y'igihugu, ari nawe muvugizi wa guverinoma y'icyo gihe. Alain Juppé yaramubajije ati ayo makosa uvuga nayahe? Ntabwo yigeze asubiza kuko atayazi kandi nta nayo yabona. No muri iriya disikuru rero ya Perezida Macron yabaye nk'uvuga nka Sarkozy, ariko yongeraho akantu ka emotion. Nanjye iriya disikuru ye rwose nabeshya mvuze ko itankoze ku mutima, yabaye nk'insubiza muri 1994 kuko ibyo yavugaga ni ibintu byari biturimo twese, biri mu mutwe, mu maraso, mu mubiri hose. Akababaro karagarutse nubwo katigeze kagenda, ariko wumvaga adukoze ahantu twese, byibuze abatarashyigikiye ibyabaye muri iriya myaka, ahantu byatugeze. Ndagira ngo nshimire Perezida Macron kuba yaranditse disikuru ye neza mu magambo meza, agakoresha n'ijwi rigera ahantu. Ariko nanone ibyo ntibihagije. Iyo uri Perezida wa Repubulika ugomba no gushaka ibyo uvuga bifatika. Hariya rero ntamwubahutse, navuga ko Perezida wacu Emmanuel Macron yapfunyikiye abanyarwanda umwuka, kuko mu by'ukuri nta kintu yavuze Ubufaransa bwaba bwarakoze ikibi, byose yarabihakanye. Avuga ko igisirikare cy'Ubufaransa nta kibi kigeze gikora, ko kitigeze kivanga mu bwicanyi, ko nta kosa cyakoze, ndavuga igisirikare. Avuga ko na leta y'icyo gihe ngo nubwo hari abantu b'inararibonye bayiburiye, ntiyabashije gufata ibyemezo bihuje n'ukuntu byari byifashe mu Rwanda. Aha naho nkaba namubaza ntese, nyakubahwa Perezida, abo bagiriye cyangwa babaye nk'ababurira Ubufaransa, banza yaravuze ngo ni des esprits particulièrement lucides, ni uko abantu b'inararibonye bumva ibintu hakiri kare. Wenda nanjye naba ndimwo, kuko muri kiriya gihe muri 1994 nagiye kenshi aho ubwicanyi butangiriye, nagiye kubonana n'Abafaransa kenshi, mbahuruza mbatabaza. Wari ambasaderi w'u Rwanda inahangaha i Paris? Nari ambasaderi w'u Rwanda mu Bufaransa, ariko mpita mbona ko hari ikintu gikomeye cyatangiye kuba mu Rwanda, kuko nanjye nagendaga mbona amakuru y'uko bishe abantu bamwe na bamwe mu muryango wanjye. Nkabona n'andi makuru ambwira ko hari abo mu yindi miryango nzi n'inshuti bagenda bapfa. Ni ukuvuga rero ko rwose rugikubita nahise ntangira kujya njya kureba ubutegetsi bw'Ubufaransa, ni ukuvuga ububanyi n'amahanga, no kujya kureba abajyanama ba Perezida Mitterrand,
kandi nabwo nkavugana n'igisirikare cy'u Rwanda cyasabaga nacyo ko cyafashwa kugira ngo barebe ukuntu bahagarika ubwicanyi. Ibyo ni ibintu byanditse nabishyize no mu bitabo byanjye byose. Hari icyo nanditse nibaza neza Ubufaransa bwaba bwarijanditse muri jenoside koko. Icyo gitabo kirahari. Yewe na Vincent Duclerc narakimwohereje, niba utanyakiriye uzagisome nibura uzahigira byinshi, ko ni igitabo kigaragaza ibyo nabonye byose ku umubano w'Ubufaransa n'u Rwanda uko nabibonye kuva muri 1990 kugera muri 1994. Ni ukuvuga rero Ubufaransa ntabwo bwigeze bwanga gufasha abanyarwanda guhagarika ubwicanyi, ariko nanone kubera ko bwari bumaze igihe kigufi buvuyeyo mu kwa 12/1993, baratubwiye bati niba mushaka ko tuza kubafasha guhagarika ubwicanyi, nimufate ibyemezo ibi n'ibi mugaragaze ko kandi ku mpande zombi, mwebwe aho ku ruhande rwa guverinoma namwe aho muri FPR, mugaragaze ko mushaka ko ubwicanyi buhagarara. Nawe ntabwo twaza ngo tutangire kurwana namwe, twaba tuje kurwana na FARC, tuje no kurwana na FPR muramutse mutabyemeye. Abafari bakavuga bati turabyemeye, FPR iti nimuza tuzabarasa. Aha rero niho nabaza Perezida Macron ntese icyo yifuza ubu n'icyo abo bantu b'inararibonye bifuzaga icyo gihe cyangwa bifuza nuko Ubufaransa bwari kujyayo bukaza noneho ari igikoroni, bakaza gukoroniza u Rwanda ku ngufu, kandi umwe mu barwanaga atarabishakaga bavuga ati tuzabarasa. Urumva hari igihugu cy'amahanga cyatinyuka gukora ibyo. Nicyo cyatumye, wenda umpe iminota 2 mbivuge, nicyo cyatumye guhera ku matariki ya 18, 20 na nyuma yaho y'ukwa 4, ariko cyane cyane mu kwezi kwa 5, Ubufaransa rwose bwarakataje bujya muri Loni, buratelefona barandika basaba Loni ko ibemerera kujya mu Rwanda gutabara, ariko noneho bitwaje ubutegetsi n'ubushobozi bahawe na Loni. Icyo cyatumye ukwa 5 kugitangira muri 1994, umunyamabanga mukuru wa Loni Boutros Ghali yaje i Paris, Perezida Mitterrand aramwakira. Perezida arongera aramubwira ati mutwemerere rwose muduhe mission dutabara u Rwanda, ntabwo twajyayo nk'Ubufaransa bavuga ko tuje gukoroniza, ariko mwe Loni nimutwemerere, wenda niyo mutaba mufite amafaranga yo kwishyura ibikoresho twabikora, ariko dutabara u Rwanda, amahanga atabare. Byajya New York, abanyamerika bati reka nta jenoside ihari, nta nigeze ibaho muri kiriya gihugu. FPR iti reka nta jenoside ihari, ni intambara. Icyo gihe Ambasaderi Jean-Marie Vianney Ndagijimana uri mu ba mbere bari baramaze kuvuga yuko jenoside iri gukorwa mu Rwanda mu ikubitiro, uri mu ba mbere babyemeje, ndetse n'Abafaransa icyo gihe rwose barabyemezaga, bavuga yuko ibihugu byose by'ibihangange byakabaye bihaguruka bikajya gutabara. Ubu rero uri kwibaza uti ni iki Perezida Macron avuga igihugu cye cyari gukora kirenze iby'icyo gihe, ahubwo ko ibindi bihugu aribyo byakabaye bibazwa impamvu bitari bifite ijwi rimwe nk'iry'Ubufaransa ryavugaga yuko igihe cyo gutabara ari icyo gihe rwose mu minsi ya mbere. Ibyo uvuze ni ukuri kandi birasobanurira neza abadukurikira. Njyewe navuze ko ari jenoside mu minsi ya mbere rwose, nta cyumweru cyari cyakashira nari namaze kubibona. Mekanisme ya jenoside nayize mu mashuri, nari maze kubona za element zimpa uburenganzira, mfashe ibyakorwaga, mfashe na definition inyito ya jenoside, mfashe uko byagiye bigenda ahandi. Nakwibuka jenoside nabonye mu Burundi muri 1972, ukuntu kuva itariki ya mbere y'ukwa 5 1972 batangiye gutoratora abarundi b'abahutu. Nkibuka iyo mekanisme, ndavuga nti byacitse mu Rwanda. Noneho nkajya kubibwira Abafaransa nterega hari kuba jenoside, mubyemera mutabyemera, mu Rwanda hari jenoside iri gukorerwa Abatutsi. Abafaransa batese ubizute, nkabwira nti buri munsi mvugana n'Abanyarwanda, ndabibona, mvugana n'abantu imiryango yiciwe ababo. Kana kaje twaravuganye ambwira ko afashe umugabo we mu ntoki ko bamaze kumutemagura cyangwa kumurasa.
jenoside nuko ikorwa buhoro buhoro. Rero Minisitiri Juppé nawe aza kubigira ibye, ajya muri Loni arabivuga, ariko abanyamerika na FPR yahoraga ibwira abanyamahanga ko nihagira utabara izamurasa. Iryo kosa rero bavuga, niba hari ikosa ryabaye, niba hari abanze kumva la raison, bantu b'inararibonye baburiye isi n'amahanga kugira ngo Loni n'umuryango mpuzamahanga utabare, abaregwa icyo kintu ntabwo ari Ubufaransa, ni FPR, ni ukuvuga Perezida Kagame wayoboraga inkotanyi n'abanyamerika n'ababirigi bacyuye abasirikari babo, kandi jenoside aho itangiye gukomera, n'ibindi bihugu byose byagiye bibuza amahanga gutabara nk'Ubwongereza, Israel n'abandi. Ntabwo ari Ubufaransa. Ahubwo Perezida Kagame yarakwiye gusaba Perezida Macron gusaba nako Ubufaransa imbabazi kubera bubeshyeye imyaka yose. Buriya iriya raporo ya Duclerc mu by'ukuri iyo urebye lettre de mission Perezida Macron yari yabahaye, yari yabaye nk'ubabwira ati mugende mushake ikosa ryahamwe Ubufaransa kugira ngo twiyunge n'u Rwanda, kuko nibyo abanyarwanda bashakaga. Perezida Kagame icyo yasabaga, ibuka n'icyo ishaka, CNRG n'icyo ishaka, Communauté Rwandaise de France n'icyo yasabaga, umuryango witwa Survie n'icyo wasabaga, witwa abantu bashyigikiye mbese guverinoma ya Kagame bose n'icyo basabaga Perezida Macron. Ngira ngo ejo babonye interview yatanzwe na Alain Gauthier avuga ko arakaye cyane kubona Perezida Macron atasabye imbabazi. Uwitwa Glucksmann nawe nuko. Bariya ni abantu babikomeyemo cyane, wagira ngo bakunda abanyarwanda kurusha uko twe twikunda. Kuri wowe ubona hari igitutu kitoroshye hejuru ya Perezida Emmanuel Macron, kuko hari n'ikibazo yabajijwe nyine bamubaza bati biri hagati yo kuba nta mbabazi zisabwe ariko nta nubwo uhakanye ko nta ruhare igihugu uyoboye cyaba cyaragize, ati ibyo bintu birasobanutse. We mu magambo umuntu yasobanura muri rimwe ni nkaho yavuze ati ibyo nibyo mbashije kuba natanga kuri iyi saha kugeza ubu ngubu, ndetse aza no kongeraho yuko yewe erega ko n'ubushakashatsi kuri kiriya kibazo butarangiye uyu munsi. Wamwumvise ute abisobanuye gutya avuga ati ni iki mbashije uyu munsi cyo kwemera uruhare rwa politike nk'uko na kominote mpuzamahanga, umuryango mpuzamahanga, hari ibyo wakabaye ubona ko utakoze washoboraga gukora kugira ngo aya mabi atabaho. Wagira ahubwo ngo we Jean Claude Mulindahabi wari wabanje kuganira na Perezida Macron, kuko ni ibyo ngibyo neza, ni bya bindi bita mu Kinyarwanda mpanguhe. Umwe yarashyize akantu inyuma mu mugongo, undi ahisha ikindi mu mugongo avuga ati urampa iki kugira ngo nanjye nguhe. Macron rero asa n'uwavuze ati ibyo nabahaye birahagije, mwe ntacyo mwampaye. Iyo mumbwira namwe muti ibirego twareze Ubufaransa tubivanyeho byose n'ibinyoma mwakwirakwije, wenda nareba nanjye icyo mbahari niyo naba mbeshye Ubufaransa, ariko ntacyo bo bakoze. Ubivuze neza rero, buriya ni mpanguhe. Perezida Macron abibwira ko ngo akiri muto, nanjye hari ubwo mvuga nturiya aracyari muto, ntabwo azi amateka, ariko akunda igihugu cye, kandi azi ko igihugu cye ntabwo ushobora kukigurisha ngo bigusiye amahoro. Ubufaransa nta cyaha bwakoze mu Rwanda. Ngewe ahubwo hari ubwo nigeze kujya mvuga ntariko Ubufaransa bwaradusinzirije, bwizeza guverinoma yariho igihe cya Perezida Habyarimana ko ari inshuti zidashobora kuturekura ngo ibintu bibe nk'uko byagenze. Baradusinzirije, kandi u Rwanda ni ukuvuga Perezida Habyarimana cyangwa abasirikare bakuru basaba imfashanyo za gisirikare. Uriya mujenerali yavuze ngo Rwagafirita yasabye intwaro zo gukora ibi n'ibi, kuzisaba se hari icyaha kirimo? Kuzisaba nta cyaha kirimo, ariko ntazo babahaye.
biriya rero babyita ikosa putatif, ni ukuvuga iyo mu byifuzo. We yaravuze ati barifuza kurwana na FPR nk'aho ari icyaha. Erega na FPR yateye u Rwanda, ntabwo ari u Rwanda rwateye Uganda ngo rusange Uganda kwica impunzi zaho. Ni impunzi z'abanyarwanda, nge nemera ko ari impunzi zateye u Rwanda. U Rwanda rufite guverinoma, rufite igisirikare. Ntabwo ari abanyarwanda bari kuvuga ngo reka ngo nimutubohe, ngo nimuze mutumare, kugira ngo batazavuga ko twarwanye namwe, ko twabarwanyije. Abanyarwanda bari bafite uburenganzira, guverinoma y'u Rwanda yari ifite uburenganzira, ndetse yari itegetswe kurengera igihugu. Ntabwo rero kuba u Rwanda rwarasabye intwaro mu mahanga ari icyaha. Perezida Macron yarangije avuga ati hari ibitaravugwa. Yabaye nk'uvuga ati hari za archive zitararebwaho. Archive nyinshi ni iz'u Rwanda. Ahashobora kuba hari na za archive hano dufite mu Bufaransa, kandi turazifite koko, zigaragaza uruhare rwa FPR mu bwicanyi, zigaragaza uruhare rwa FPR mu iraswa ry'indege, ariko Abafaransa batashyize muri iriya raporo ya Duclair, kuko bashyizemo ibyo gushimisha Perezida Kagame. Ibyo nabyo rero bizavugwa, kandi n'ibivugwa bikavugwa n'igihugu nk'Ubufaransa. Wenda mu Rwanda bazatuza gato bagabanya umuriro. Disikuru ya Macron yari yanditse, yari doze neza, iradoze. Hari aho nanone yagiye avuga ibintu umuntu atakwishimira, wenda uraza kubimbaza. Hari aho yavuze bamuhaje ivyerekeye byabaye mu Rwanda, aravuga ngo ni guerre civile, yarangiza ati habaye genocide imwe, yarangiza ati ibyo niho naringeze unyemerere. Ni ikibazo rwose umunyamakuru yaramubajije ati Perezida Emmanuel Macron, kuri wowe, mu gihe hari abavuga ko habaye jenoside ebyiri, jenoside yakorewe Abatutsi na jenoside yakorewe Abahutu, kuri wowe habaye koko jenoside ebyiri? Perezida Macron yasubije ko habayeho imwe gusa, ariyo y'Abatutsi. Ubusanzwe mwebwe Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana, mu muryango, mu ishyirahamwe uyobora Ibuka Bose Rengera Bose, munavuga ko uretse no kuba harabaye jenoside yakorewe Abatutsi, ko hanabaye jenoside yakorewe Abahutu. Musanga kuba Emmanuel Macron atabibona nk'amwe, nuko atinya ko bitashimisha aba ari gushakaho kongera gutsura umubano, cyangwa nuko hari ibyo muza ashobora kuba atazi? Mubibona mute? Icya mbere mbaza kuvuga no kubwira abakurikiye ikiganiro cyacu, nuko ntategereje ishingwa rya Ibuka Bose Rengera Bose kugira ngo mvuge ko hari kuba jenoside, cyangwa ko habaye jenoside y'Abahutu mu Rwanda. Nabivuze ubwa mbere mu kwezi kwa 10 mu 1994, nkegura muri guverinoma nari ndimo icyo gihe. Nicyo kintu cya mbere nahise ntangaza. Nicyo nahise ntangaza, yewe mfatanya n'umubyeyi wakoraga muri Human Rights Watch kubigeza ku banyamakuru ba Washington Post na New York Times ku itariki ya 25, ubwo ni mbere yuko negura 25 y'ukwa 1994. Nitwe twasohoye tutabifitiye uruhushya wenda, ariko dufite intimba n'akababaro ko kubona abantu bitwaza ko baba barahagaritse jenoside yakorewe Abatutsi, baratangiye nabo n'igihe jenoside y'Abatutsi yakorwaga, nabo barakoraga jenoside y'Abahutu. Muri raporo yari yakozwe yegerejwe kuri leta y'u Rwanda, yangejejweho ngewe by'umwihariko na Secrétaire Général wungirije wa Loni Bwana Kofi Annan, raporo ya Gersony report. Noneho maze kuyibona, maze no kuyitegereza, mbona n'izindi raporo nahabwaga n'abanyarwanda hirya no hino, cyane cyane abahungukaga, abari bavuye muri Kibungo, abo muri Kigali ngari n'ahandi. Ndongera ndatekereza ngarura ya logiciel yanjye nakoresheje mu kwa 4, nsanga nabwo hari kuba jenoside yakorewe Abahutu, ariko ikorwa na guverinoma ngewe ndimo. Jean Claude ndagira ngo nkubwire, kuva nagera i Kigali
ku itariki ya 27 cyangwa 28 y'ukwa karindwi kugeza mu kwa 10 mva mu Rwanda. Kubera icyo kintu nari maze kubona, ndi minisitiri w'ububanyi n'amahanga, ntabwo bajyaga bamenya impamvu, kuko bahoraga bambaza ngo kuki utavuga, kuki ngo ese ufite ikikubabaje cyangwa ikikurakaje. Ntabwo nigeze nemera kuvugana n'abanyamakuru muri ayo mezi 3 abiri n'igice tuvuge. Kubera iki? Byatewe n'iki? Kubera ko naravugaga ibintu ni bibiri. Njyewe namaze amezi 3 kuva mu kwa 4 kugera mu kwa 7 nsakuza, ntabaza, kandi ntabihemberwa, ari ukubera ko umutima wanjye ari cyo wansabaga. Icyo gihe, kugira ngo n'umuntu waba utabizi mu badukurikiye, icyo gihe wageze ubwo wamagana ku mugaragaro ko abari mu butegetsi jenoside itangira ko batabujije, ntacyo bakoze kigaragara ngo babuze ubwicanyi, ko ahubwo hari ababigiyemo, bituma uvanwa ku mwanya wa ambasaderi hano mu Bufaransa ushyirwa ku ruhande. Ikintu cya mbere twapfuye na guverinoma ntabwo ari abasirikari b'u Rwanda, kuko nakomeje kuvugana n'abasirikari duteganya, dupanga ukuntu bakora ibishoboka byose bagaragara kwica, ko nabonaga ko ubwo bwicanyi bukomeza buha FPR ingufu ikaboneraho gufata ubutegetsi, kandi njye nemeraga amasezerano yarusha, nifuza ko bakorera hamwe. Noneho nageza ibitekerezo kuri guverinoma y'u Rwanda bakansubiza ku buryo butanshimishaga. Wumva mbivuge rwose, nta n'icyo gihe narabibabwiraga, nabonaga guhagarika ubwicanyi atari byo bibashishikaje, kugeza igihe baviriye muri Hotel des Diplomates. Twaravuganaga buri munsi, nkavugana n'umwe, nkavugana n'undi. Harimo minisitiri umwe wambwira ati rero rwose mbabarira, turaziranye, ariko hano hari ibibazo. Bagiye Gitarama, sigara nkorana n'igisirikare cy'u Rwanda, etat-major nabo bakangurira baterega, urati igihe iriya guverinoma ntabwo ishaka ko bihagarara. Ibyo ntabwo nabivuze kenshi, ariko njye nuko nabibonye icyo gihe, kandi sindahindura imibonere yabyo. Nyamara igisirikare cy'u Rwanda cyo cyashakaga ko kibona ubushobozi n'uburenganzira bwo kuba cyahagarika ubwicanyi. Ibintu bibiri rero byari bikenewe, nuko intambara yagomba guhagarara, FPR ikareka gukomeza gutera no kubashyiraho igitutu, kugira ngo babone uko bafata igice kimwe cy'abasirikare b'u Rwanda kijya guhangana n'interahamwe. Mwibuke ko hari n'ubwo rwose bigeze gushaka kohereza igisirikare, FPR ikarasa kuri abo ngo bagiye gutabara. Ibyo ni ibintu bitavugwa, ariko byarabaye. Ubwo rero njyewe nahise mbwira, harimo minisitiri umwe nabibwiye nti cyakora mbabarire bwana minisitiri, no kuva uyu munsi ngiye kubarwanya. Minisitiri n'ubu arahari, ntabwo ari minisitiri w'ububanyi n'amahanga, ni umuminisitiri wari inshuti yanjye. Arambwira ati nuturwanya biradutera ibibazo. Aravuga nti hagati yanyu n'abicwa ntoranyije abicwa, nibo ngiye kuvugira. Kuva rero ku matariki ya 10 y'ukwezi kwa 4 natangiye kujya ku maradiyo ndatabaza, mvuga ko mbona guverinoma nta kikora gihagije. Ngeze mu Rwanda rero ubwo nicyo nashaka kuvuga, njyewe nitwa ko ndi minisitiri w'ububanyi n'amahanga, mpagera nsanga igisirikare cyitwa ko ari cya guverinoma ndimwo mbere minisitiri w'ububanyi n'amahanga nacyo kiri kwica abaturage bo mu bwoko bw'abahutu, no kwambura abatutsi bari bacitse icumu imitungo, kubahohotera, kubacyurira ko niba batarapfuye ari uko bari bafatanyije n'interahamwe. Umutima wanjye urabirinduka, ndavuga nti aha ngaba rwose ntabwo tuzabana neza. Ariko nkavuga nti ngize icyo nkora ndaha, nanjye wenda bampitana. Nkiyambaza bamwe mu bari bankuriye cyangwa twakoranaga, ngasanga wenda batabyumva gutyo, nkora greve. Rero nakoze greve yo kuvuga abanyamakuru baza baturutse mu mahanga, n'abari abakolete Blackman n'abandi baraje, ngira premier ministre ko ndashaka kubavugisha. Ati kuki udashaka kubavugisha? Ndavuga nti nimvuga ukuri
aba turi kumwe baranyica. Ibyiza nuko naceceka ahubwo nkamenya ukundi mbigenza kugira ngo bimenyekane. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga umaze amezi 2 n'igice atavuga, ariko najya hanze kuko nari mfite uburenganzira bwo kujya muri mission ntanabisabira uruhushya rwose, kandi nabikoze kenshi ngahitisha bimwe na bimwe, nkabigeza ku diplomate, nkabigeza ku banyamakuru, ariko twumvikanye ko ari ibanga. Urumva rero ko mu by'ukuri abantu bafite amakosa bagombye gusabira imbabazi. Ni FPR yagambaniye Abanyarwanda, hari igitabo nanditse mvuga ko yatanze abatutsi b'ibitambo, kandi na Kagame yarabyivugiye umunsi abonana na Daleri, avuga ati bari abatutsi niba tugomba gufata ubutegetsi bagahinduka igitambo cyacu ntacyo bitwaye, ni uko bizafatwa nyine. Ati abwira Daleri byanditse mu gitabo cya Daleri. Ntange kandi bari babimbwiye mu kwezi kwa 4 bavuga ko abo batutsi mbabwira rwose ko atari ababo, ko bashinzwe gucyura impunzi, ko bari mu Rwanda ari abahabyarimana, ko bari abakayibanda, ko batabareba. Urumva rero nge sanga iyo niyo responsabilité. Icyatumye Perezida Kagame avuga ngo iriya disikuru ni nziza, uko nge mbikeka, kuvuga ngo disikuru ya Perezida Macron ni nziza ni amabura kindi. Buriya Kagame yaravuze ati aho natinyaga ko natwe hari icyo yaturega, none ntacyo atureze. Avuze bike ku Bufaransa, ariko ibyo birahagije. Ntabwo yavuze indege, iraswa ry'indege, kuko birebana n'ubucamanza cyangwa n'ubutabera. Uriya rero Perezida Kagame igihe zayibuka na CNRG basakuzaga cyangwa muri survie n'abari yanakubwiye ba Glucksmann nabo muri CPCR barengokiye, igihe bo bari bafite umujinya, Kagame we yari yishimye. Mu by'ukuri Kagame yari yishimye. Rega nzahora mbivuga, Kagame yicwa ry'abatutsi mbabwiza ukuri bavandimwe b'Abanyarwanda ntacyo bimubwiye, ntacyo byigeze bimubwira habe na busa. Perezida Emmanuel Macron ikintu yagaragaje kidatandukanye nuko uri hano uri ambasaderi minsi ya mbere jenoside ikorerwa abatutsi itangira, nawe ubwawe wavuze mu ba mbere. Uyu munsi nicyo Emmanuel Macron nyine avuga ati inzirakarengane zari abatutsi, ni jenoside yakorewe abatutsi, naho ngaho agarukira. Mwebwe muribuka bose, rengera bose, muragira muti nibyo koko abatutsi barahizwe, barishwe, ni jenoside yakorewe abatutsi, nta kubishidikanyaho. Ariko noneho mukavuga muti twamenye, twaniboneye n'iyicwa ry'abahutu kubera ko ari abahutu. Mwebwe mukavuga yuko hari jenoside yakorewe abahutu. Ibintu munahuriyeho n'abandi banyarwanda batagira ingano muri iyi minsi babivuga, yewe n'abandi n'abanyamahanga nabo babyanditseho ibitabo n'ibitabo. Harimo abanyamerika, harimo abongereza, kandi abo ngabo nabahoze bari bashyigikiye ubutegetsi bwa Paul Kagame, bamushyigikiye mu gihe bari mu nyeshyamba. Ugatekereza ko kuba Emmanuel Macron adashobora gukomoza kuri icyo kintu, mu yandi magambo mwebwe mubona avuga igice kimwe cyari amateka akomeye yirengagije ikindi gice, cyangwa ni ntamenya? Birashoboka. Wagira icyo bivugaho gato kugira ngo tujye ku bindi bibazo? Icyambere navuga, nanone ntubahutse Perezida wacu Emmanuel Macron, icyo namubwira cyambere turamutse duhuye nkabimubwiza kandi icyubahiro cyinshi, nuko agomba kutwubaha. Ntabwo turi ingaruzwa muheto, twabaye ingaruzwa muheto, batwicira imiryango, bica bene wacu, bica abatutsi, bica abahutu, bica abatwa, ndavuga bicanyi bose bashyize hamwe. Perezida Macron navuge ivyerekeye Ubufaransa, iyicana ry'Abanyarwanda ariveho, arirekere ba nyiraryo. Twe tuzi amateka yacu. Intambara itera muri 19, Perezida Macron yari afite imyaka 13, yari umwana muto.
jenoside iba yari akiri muri college nako muri lycée nta nubwo yari azi ko u Rwanda rubaho ndakeka ko atarazi biri kubera mu Rwanda ni ukuvuga rero ko biriya byose avuga n'ivyo abafana ba Perezida Kagame na FPR bamubwira muri iki gihe kuko nibo abonana nabo bonyine twe ntabwo yemera ko tumubwira nabyo nabimubwira turamutse tubonanye ariko ntabwo nkeneye ko tubonana kugira ngo bimubwire ntatuze areba umubano w'u Rwanda n'Ubufaransa avuge asubiza ibirego u Rwanda rurega Ubufaransa twebwe dosiye ya jenoside y'abahutu ayiturekere kandi ntabwo afite uburenganzira bwo kutubuza kubivuga nta muntu n'umwe yaba Perezida Kagame yaba leta ye yaba l'ONU yaba uwo ari we wese ufite uburenganzira bwo kubuza abahutu imiryango y'abahutu yiciwe abayo nta ufite uburenganzira bwo kubabuza kubivuga kubyemeza hari n'abatutsi bayivuga hari n'abahoze muri FPR ubwabo babyemeza nkamwe nka ba Dr Theogene Rudasingwa n'abandi babyemeza mpereye kuri uburenganzira bwa muntu urumva mpereye ku burenganzira bwa muntu abo babivuga n'abatangabuhamya ariko hari aho bagira nabo bakavuga ngo ariko biriya ntibyabaye twe tuvuga ko ubuze Theogene Rudasingwa twe tuvuga ko FPR yohereje abakadre n'abatekinisiye bayo kujya gufatanya n'interahamwe kwica abatutsi Rudasingwa arabihakana kandi hari abandi bo muri FPR babivuga babisobanura yumva warabihakana urumva rero hari aho tudahuza kuko we arabagera akibuka ko ari RPF ariko ntakirimo ibyo avuga ko atakirimo ute navugaga ko atakirimo ntakirimo nyine ariko se kukiyanga kwemera ukuri ko FPR yohereje abatekinisiye ntitumuvuge cyane kuko nk'ibyo ngibyo bishobora kuzana impaka ndende yarwanyije igitabo cya Judy Lever ngo nuko Judy Lever yavuze ko harimo abatekinisiye b'inkotanyi mu kwica abatutsi kandi ari ibintu bizwi na bose yumva aho rero twe turavuga tuti ubabaye ni ubanda urugi kandi ribara uwariraye tekinike yageze kure nabonye na Macron asigaye ari umutekinisiye ukomeye muri discours yaravuze ngo ribara uwariraye ngo ni umugari wahimbwe n'abarescape b'abatutsi urumva no kuvuga rero igitumye nibanze ku bahutu nuko bambajije ikibazo cya jenoside y'abahutu nibo bagomba kubanza bakamenya ko nta ufite uburenganzira bwo kubabuza kubivuga uyu munsi wakurikiye amakuru agezweho yo muri Namibia avuga ko abaherero Ubudage bwemeye ko bwabakoreye jenoside hashize imyaka myinshi cyane myinshi bazari mu kinyejana cya 19 ahubwo ambasade nyemerera kuko bikunze kugibwaho impaka kuvuga ngo n'umuziro ntabwo mukwiye kubivuga mwebwe ntimukwiye kuvuga yuko iyo jenoside yakorewe abahutu yabayeho kubera ko harababwira ngo hari izindi nzego nizo zifite ububasha n'ubushobozi competence yo kuba babivuga ibyo bivuzwe gutyo mwe mwumva la logique inyurabwenge yakabaye yumvikana muri ibyo ni iyihe abo ngabo ni abantu batize amategeko cyangwa batayazi kuko nta na hamwe bavuga ko mu itegeko mpuzamahanga ryo guhana icyaha cya jenoside cyangwa n'inkiko zihana ibyerekeye ibyaha bya jenoside nta na hamwe bavuga ufite uburenganzira bwo kwemeza jenoside umuntu wese usobanukiwe ashobora kwicara akavuga ati biriya byaha byabaye njye mbona ari jenoside icyo adashoboye ni uguhana abayikoze aho rero niho ubucamanza buza bukavuga buti ibyabaye koko dore uyu munsi n'uyu hapfuye aba bazira iki bishwe n'aba umunsi wa kabiri wa gatatu wa kane amezi 3 arashize
abantu bicwa ku mihanda kuri za bariyeri, abandi babasanga mu bishanga bakabatema, abandi bakabasanga mu mirima, abandi bakabasanga mu bisenge by'inzu, bakanabivuga ku maradiyo bati twabamaze, hari n'abasigaye ejo muzajya kubamara. Intention, ubushake bwo kubarimbura bukaba buragaragaye. Njyewe mfite uburenganzira bwo kubivuga, ni uko byagenze. Noneho kugira ngo uwabikoze ahanwe, niho bashyiraho inkiko mpuzamahanga cyangwa inkiko z'igihugu zikabyiga, zasanga koko ari uko byagenze, zikaba zavuga ziti iriya ni jenoside. Noneho abayikoze naba reka tubahane. Ariko nta kuvuga ngo ntabwo tugomba kuvuga jenoside yakorewe abahutu ngo kubera ko tudabifite uburenganzira. None se jenoside yakorewe abatutsi ko twayivuze, ninde wigeze atureba nabi? Aho ngaho niho hakwiye naho gusobanuka, kubera ko hari abatekereza ko kuba mwavuga ko hari jenoside yakorewe abahutu ko bishobora kuba hari icyo byatangaho inyoroshyo ku bicanye muri jenoside yakorewe abatutsi, cyangwa ko hari icyo bigabanyaho ku buremere bwa jenoside yakorewe abatutsi. Hari abashaka kubyumvikanisha gutyo, mukabasubiza iki? Tukabasubiza ko nabo bibeshya, kuko nta cyaha gihanagura ikindi. Jenoside yakorewe abatutsi yakozwe ku butaka bwayoborwaga na guverinoma ya Kambanda na Sinika ubwabo. Hakoraga igisirikare cy'u Rwanda cyo cyarwanaga na FPR, ariko hakaba hari n'insoresore cyangwa n'inkumi z'interahamwe n'abandi bazifashije kwica abatutsi. Amezi 3 ararangira babica buri munsi. Jenoside y'abahutu twe tuvuga ni yabaye kuva muri 90 rega. Ntabwo twe twiplasa muri cadre ya TPR yo tuvuga jenoside yakorewe abahutu. TPR ifite akazi kayo, ntabwo yagakoze. Twe turavuga tuti kuva muri 1991 cyane cyane FPR aho yari yarafashe yahakoze jenoside itagaragara, ibigendere ikabihisha, ikica, igatwika imirambo, ikabuza abanyamakuru kuhaza, ikabuza imiryango mpuzamahanga irengera ikiremwamuntu kuhaza, ku buryo abantu benshi ntibari bazi. Ariko imiryango y'ibyumba iyo yari ibizi, abahungaga babandi mwabonaga bari mu nkambi hafi ya Kigali bahunze Byumba barabivugaga, kandi nyuma twaje gukora nkete biragaragara. Nubwo bwicanyi tuvuga bwagiye bwibasira abahutu, abo barasiye mu isoko, abo barasiye kuri stade aha n'aha, aho bateranyije mu bishanga nka Rwasave bakabica, n'ahandi. Ibyo rero twe dufite uburenganzira bwo kubivuga. Umuhutu uvuga ngo nibavuga jenoside y'abatutsi ngo bazaba bashaka kwigereka ku bahutu bose, we atarayikoze aba akwiye rwose gutuza. Ntabwo kuba abatutsi barishwe bakazira jenoside bivuga ko abahutu bose bayikoze. Abayikoze ni mubareke bayihakane, basobanure. Kimwe n'abakoze jenoside y'abahutu, umututsi wari wibereye yihishe mu gishanga, mu mirima, yihishe mu gisenge cy'inzu, cyangwa inshuti z'abahutu zamuhishe, ajya guhakana ko jenoside y'abahutu itaba, avuga ati nta jenoside y'abahutu yigeze iba. Muri icyo gihe we yari yihishe mu gisenge, FPR yarozaga Ibyumba, ajya kubihakana ashingiye kuki? Kubera gusa ko abo muri FPR babikoze wenda bari abatutsi. Ibyo ntabwo ari nibyo twita solidarité négative. Ambassadeur, abaperezida bombi Emmanuel Macron na Paul Kagame hari ijambo bavuze batsindagira ukuri. Hari naho Paul Kagame yavuze abwira Emmanuel Macron ati ukuri ni ikintu gikomeye nk'uko wakuvuze, kubera yuko binagusaba kwirengera ingaruka zabyo. Ariko nagira ngo nkubaze niba ibyavuzwe n'aba baperezida bombi muri make kugira ngo tujye ku kindi kibazo, uko kuri batsindagiye kuri mu byo bavuze, cyangwa ni ukuri gucagase, ukuri kutuzuye? Mwebwe mwumva uko kuri bavugaga koko guhuye
n'iyo nzira n'ibyo bari kubwira abantu mwebwe mwabibonye mute kuko ukuri barakuvuze ijambo ukuri bararikoresheje cyane gukoresha ijambo ukuri na Semuhanuka yajyaga anyuzamo akarikoresha ariko njye nta kuri nigeze numva perezida Kagame avuga na perezida Macron yavuze ukuri ariko aragukabiriza kuvuga ko Ubufaransa igihugu ayobora cyakoze gifite responsabilité mu bwicanyi njye nta na hamwe mbona Ubufaransa bagize responsabilité cyane cyane birebana na jenoside rwose yavuze responsabilité politique ntabwo ari responsabilité mu bwicanyi politique nayo avuga ati kubera ibi n'ibi nta responsabilité politique mbona Ubufaransa bwagiye mu Rwanda kabiri ubwa mbere bwaje butabajwe na guverinoma yari mu Rwanda ya perezida Habyarimana inkotanyi zimaze gutera twari dufitanye nabo amasezerano buratabara abasirikare b'Abafaransa ntabwo bigeze bajya ku nkengero ngo barasane na FPR iyo biba ntabwo mu by'ukuri twese tuzi Abafaransa bagize aho bajya kurwana na Gaddafi baramukubise asubira muri Libya bamuvana muri Chad uribwira ko Abafaransa bashaka ko FPR isubira muri Uganda batari kubikora ntabyo bakoze rero ntabwo barasanye nayo ariko bakoze icyo bita stabiliser le front kugira ngo Habyarimana na guverinoma ye na cyangwa na za guverinoma ze kuko na nyuma yaho MRND imaze kuvaho abo muri opposition nibo bayoboye guverinoma ntabwo bigeze bavuga bati nimugende uretse Nsengiyaremye bigeze kwibeshya rimwe nawe ageze aho abisubiraho kuko ntabwo byari bisobanutse ni ukuvuga rero ibyo byaha bya politike byagombye kuba ari hagati ya 90 na 93 mu kwezi kwa 12 igihe Abafaransa bavaga mu Rwanda n'igihe cya Turquoise nta cyaha bayishyizeho Turquoise yaraje ikiza abanyarwanda benshi Nyarushishi yonyine nk'uko wayiyoboraga icyo gihe Colonel Jacques Ogard yabitanzemo ubuhamya Nyarushishi honyine kandi imwe harimo abatutsi n'abahutu bamwe na bamwe bahungaga hamwe nabo ibihumbi birenga 12 ariko ntabwo hari Nyarushishi yonyine hari n'ahandi hirya Abafaransa bari barakijije abatutsi banahabacungira umutekano ibyo rero u Rwanda rukwiye kuvuga mu ruhame Perezida Kagame agashimira Turquoise aho gukomeza gushakisha yitwaza igitabo cya de Saint-Exupéry ngo waciye forêt équatoriale ari kuri moto ariko yewe ahantu abandi bamaze imyaka 2 bagenda ngo yahaciye kuri moto akagenda mu ndege kandi ari hamwe n'umuntu Kabarebe yamuhaye kumuherekeza urumva ko ibyo ngibyo nta kuri kurimo ni ukuvuga rero ko uko kuri ntako nta responsabilité politique kugeza umunsi bazabivugira hari ka phrase kari muri discours yavuga ngo mu kanya nakavuze ko ngo hari aho Abafaransa bamenye ukuri ko mu Rwanda byifashe nabi ariko ntibafata igihe cyo kubihagurukira ngo bihagarike ni iki bari gukora se nongere bivuge ni iki bari gukora kiretse gusaba l'ONU kubaha uburenganzira kandi babitangiye mu kwa 4 navuze abababujije kujyayo kare abatumye abantu bakomeza kwicwa bakanandikira l'ONU bavuga bati ibyo bintu ntimubyemere niba jyayo tuzabarasa twebwe tuzabihagarika byose bahagaritse iki no kuvuga ko u Rwanda rwa Kagame rufite responsabilité ikomeye cyane criminel kubera ko bisha abantu babaziza ubwoko cyangwa babaziza kugira ngo batangiye ibitambo nyine na responsabilité politique yo kuba barabujije amahanga gutabara abatutsi amahanga bishaka uretse abari babashyikiye nka Amerika Madame Albright muri l'ONU abongereza Australia n'abandi nibo babujije Ubufaransa n'amahanga yandi kuza guhagarika ubwicanyi ibimenyetso birahari Ambasade kuri wowe rero usanga Emmanuel Macron hari ukuri azi ariko yirinze kuba yagarukaho yavuga mu ruhame kubera kugira ngo arebe ko yaramira buriya bubanyi n'u Rwanda
kandi ko kurabona yuko ibihugu byombi byongeye gufatana mu kiganza, ururimi rw'igifaransa ruri guhabwa umwanya warwo, ndetse no kuri uyu wa gatanu Perezida Emmanuel Macron hari ikigo cy'ishuri yagiye gusura kugira ngo nyine arebe iby'imyigire, barashaka kubishyiramo ingufu. Ikigo ndangamuco cy'Ubufaransa mu Rwanda, Centre Culturel Français, ubu ngubu hubatswe indi, kuko indi yari yarashenywe hariya kuri rond-point, bubatse indi. Ni ikintu Emmanuel Macron yishimiye cyane. Ku wa kane nimugoroba habaye umuhango wo gutaha icyo kigo, iyo nyubako y'Abafaransa igomba gushimangira kugaruka ku muco cyane nyine w'Ubufaransa. Aho ngaho rero mu ijambo yavuze, kubera ko muri iyi minsi n'umunyamabanga mukuru w'uyu muryango mpuzamahanga w'ibihugu bikoresha ururimi rw'igifaransa OIF, Louise Mushikiwabo, nawe wari uhari, yafashe umwanya aramushimira cyane, ashimira cyane Louise Mushikiwabo. Nyamara hano mu Bufaransa duherutse kubona inyandiko y'ikinyamakuru Libération, ni kimwe mu bikomeye ino, kinenga bikomeye imikorere ya Louise Mushikiwabo n'imicungire y'uyu muryango wa OIF. None uratekereza ko Macron mu kumushimira ashobora kuba atazi uko byifashe, cyangwa n'imvugo ya politike yo kwanga kwiteranya cyangwa guteza agatotsi, mu gihe ibintu abona biri mu buryo kuri uyu mubano w'ibihugu byombi? No, byumvikane ko Macron, perezida w'Ubufaransa, yagiye mu mahanga kuri agomba kuba umudipolomate, birumvikana, kandi afitanye umubano mwiza cyane na Louise Mushikiwabo. Mwarabibonye ukuntu bahoberanye rwose n'umunezero, nta wundi yigeze ahobera kuriya, kandi hari abacikacumu benshi barahoberanye pe, bamarana umwanya, bamwe batangiye no kuvuga ibigambo, ariko nge mvuga ko bigaragaza gusa ko bumvikana cyane. Niwe watanze kandidature ye kugira ngo abe umunyamabanga mukuru wa OIF. Nibyo narengeye kukubwira nti niwe wamushyize aho ari, kandi mu byo bumvikanye na Perezida Kagame, bumvikanye ko Macron igihe azaba agishoboye kuba yabikora, yakongera gushyigikira Louise Mushikiwabo, kongera agatora. Ibyo ni ibintu bizwi. Hari icyo ngewe nise, sinzi uko mu Kinyarwanda babyita, liste de mariage. Ino y'abantu bagiye gushyingira abana, aba bana bombi, umuhungu n'umukobwa fiancé, barahura bagakora liste de mariage, bakavuga bati tuzakenera iki, imiryango yacu yadufashamo. Buri muntu akandika, n'undi akandika, noneho bakabigeza ku babyeyi, ababyeyi bakababwira bati okay, biriya tuzabibafashamo, tuzabigura, ntimwivune. Muri rero hagati ya Macron na Kagame hari icyo nise liste de mariage. Dutegereje kuzamenya icyo ababyeyi baguze, icyo babaguriye kugira ngo urugo rwabo ruzabe ntacyo ruguze umunsi bashyingiwe, kandi barashyingiwe. Dutegereje kumenya kuri iyo liste, kuko ndayifite, icyemewe n'ikitaremewe. Ariko nanone ntabwo twasaba Perezida Macron ngo ajye kuvuga Louise Mushikiwabo nabi hari i Kigali. Nta wabikora keretse ari umuntu cyane nk'uko nabivugaga, ariwe watanze kandidature ye. Exactly, niwe watanze kandidature ye, niwe watumye atorwa. Bahemukira Canada, ni ikintu gikomeye. Icyo nakosoraho gusa ni iriya centre nshya iri i Kigali, mu by'ukuri ntabwo ari nka ya yindi ya mbere, ntabwo ifite statut yo kuvuga ngo ni ururimi rw'igifaransa, irafunguye, ni francophone, ariko hakabamo na multilinguisme et multiculturel. N'amakuru yabisobanuye, kandi koko ni ikintu banegosiye. Abanyarwanda bavuga bati centre nk'iya kera ihuriramo n'abafrancophone gusa, ntabwo tubishaka. Nakora centre yego, nanone yo gushyigikira cyangwa guteza imbere ururimi rw'igifaransa, ariko n'izindi ndimi, kuko mu Rwanda dufite indimi nyinshi nazo zikahisanga. Njye sanga ari ikintu cyiza, ariko byarenzaho yemere ko abafrancophone nabo bagira uruhare mu gihugu cyabo,
yemere ko igifaransa gishobora kongera gukoreshwa mu nyigisho mu masomo, yemere ko igifaransa gishobora kongera gukoreshwa muri administration, mu butegetsi no mu bindi byose. Nabundi rero muri rusange ngewe nsanga Perezida Macron yarakoze icyo umuntu yakwita, yatanze de kakawete na kabemba, abanyarwanda muvuga ngo ni ubunyobwa. Twebwe bacu tubyita kabemba. Yafashe akabemba aherezaho Perezida Kagame ati nibura nawe abanyarwanda bishime bavuge ko wateje umubano wacu imbere, ko naguhaye ibintu uburyo ko namuhaye za vaccine. Ibihumbi 100 bajyanye mu mavarisi, ibihumbi 100 by'inkingo. Ariko no mu ijambo rye Emmanuel Macron yavuze yuko Ubufaransa muri iyi myaka bufashije cyane, butanze inkunga ikomeye iri no mu mafaranga ku gihugu cy'u Rwanda, amamiliyoni za miliyoni 100 zagiye zitangwa n'izirenze izo. Yarabisobanuye ku buryo ahubwo abantu ntabwo benshi bari bazi yuko hasigaye ari inkunga y'Ubufaransa igeze ku kigero nk'icy'Abongereza n'Abanyamerika batanga. None uburyo uyu mubano uri guharurwa, murabona bifitiye inyungu nde kuri izi mpande zombi? Kuko harimo umukino. Niba wasobanuye ko Emmanuel Macron hari n'ibyo ashobora kuba azi ariko yumva atari igihe cyo kuvuga, ariko akabaza uko atera intambwe, uwo mukino, ubu buryo bwo guharura uyu mubano abo bifitiye inyungu ni bande mu by'ukuri kuri izi mpande zombi, ku bihugu byombi? Bafitiye inyungu bombi. Ubwo icyo Ubufaransa bushaka ni ukugira uruhare mu bibera mu karere, kugira influence mu karere. Abafaransa ntabwo ari impumyi, barabibona ko u Rwanda rubanye nabi n'abaturanyi bose, barabibona ko u Rwanda rubanye nabi n'Abarundi, Abanyekongo, Uganda cyane ndetse na Tanzania n'akarere kose kugera muri Afurika y'Epfo. Barabizi ko u Rwanda rukeneye intwaro. Ariya amafaranga babaha amwe azagaruka mu Bufaransa, bazaza kugura intwaro z'Abafaransa, kandi ubundi baguraga izo muri biriya bihugu by'Abongereza. Ariya amafaranga babaha azajya mu bindi bitume abaturage batangira kugarura umutima wo gukunda Ubufaransa, bati bariya ni ababyeyi baradufasha, baduhaye n'inkingiro za Covid. Ndetse Macron yageze aho ararenga aravuga ati tuzafasha u Rwanda kugira uruhare mu kugarura umutekano n'amahoro mu karere. Yavuze ingero ebyiri, yavuze Centrafrica, avuga na Mozambique. Ni ukuvuga ko ubundi u Rwanda rwagendaga muri za aventure za gisirikare, u Rwanda rukeneye amafaranga, ntabwo bapfa gufasha igihugu icyo ari cyo cyose. Bajya muri Centrafrica irimo diyama nyinshi cyane. Ubu ngubu hari kontwari ya diyama iri hagati ya Bangi na Kigali, nk'uko byari bimeze muri Congo Desk igihe cy'intambara ya 1996 na 7 na nyuma yaho. Muri Congo bari barahashyize Congo Desk, bafite za biro Kisangani, muri Shabaka, muri Katanga ndetse n'Kinshasa mbere. Noneho Kivu yose ku mupaka hari za Congo Desk zacungirwaga i Kigali. None muri Centrafrica naho u Rwanda rwagiyeho ngo rugiye gutabara perezida wari wabahuruje. Mu by'ukuri hari abavuga ko bashobora kuba bahanganye n'Ubufaransa, ntabwo bari ku ruhande rumwe. Ariko burya muri politike cyane cyane y'amahanga byose birashoboka. Bashobora kuba badafasha bamwe ariko baba bifitemo inyungu bombi, bakaba banafatanya, ariko abenegihugu bo bakahahombera. Perezida Macron ati tuzabafasha kujya kugarura umutekano muri Mozambique. Koko Mozambique nayo yarabyemeye ngo kurwanya bari aba al-Shabaab cyangwa sinzi ko babita abateroriste b'Ikisilamu. U Rwanda rwagiye ku isonga y'abazajya kurwanya abo bantu, kubera ko dufite abasirikare benshi twabuze aho tubashyira kandi bigishijwe kurwana cyane. Simbona ngewe icyo bigaruriye, nta nyungu bifitiye Abanyarwanda. Ariko abo basirikare bagiye hariya hepfo kujya guhungeta
abanyarwanda bahahungiye byatangiye ntabwo ari inkuru y'impimbano ejo mwumvise ko hari abasirikare b'abanyarwanda bafatanyije nabo muri Mozambique igipolisi bajya ku cyumweru gishize bajya gushimuta Kasiyani nta muhanga byatangiye rero ubwo bagiye muri Mozambique bashobora kugera no muri Afurika y'Epfo ku buryo bworoshye bashobora kugera muri Tanzania dore aho bari aba Islamiste bari ku mupaka wa Tanzania bashobora guhungeta abo muri Malawi bashobora guhungeta abo muri Zambia n'ahandi nicyo gitunze ingoma ya Kagame muri iki gihe ni uguhungeta abanyarwanda bahungiye mu mahanga kugira ngo abitwa ba opposition abitwa abanzi b'u Rwanda kubera ko barukunda cyane bashaka gutaha iwabo kugira ngo rubacecekeshe ibyo byose rero niba Perezida Macron ababwira ati tuzabibafashamo wenda bashobora kuba atazi ingaruka zabyo akazi kacu twebwe turi mu Bufaransa no kujya tubisobanurira abafaransa bakabimenya kandi rero ibyo tubabwira ibyo tuvuga barabyumva niba ibyo tuvuga kuri radio yawe bafite abantu babitraduiza ati kanaka yavuze ibi kanaka yavuze ibi cyo gituma tugomba kubabwiza ukuri kandi tudafite ubwoba icyo badutwara cyose turakizi ariko twe tujye tubabwiza ukuri nicyo kizadufasha kugira amahoro ahubwo kuri niko tugiye no gusorezaho ni ukuvuga ko uyu mubano n'uburyo bari kuwutsura harimo umubare ukomeye nigeze kukubaza nti hari ibyo Emmanuel Macron avuga akavuga nk'uko wabisobanuye igice ariko si uko atazi ibindi si nko gusa nk'aho yibikiye ibindi bitazimye bidasibanganyijwe ari naho nibaza ntihari igihe ibyo bintu nyine azabishyira ku meza wenda mu bundi buryo bigakorwa n'izindi nzego zibishinzwe mu gihugu nk'iki kuko hari naho mu ijambo rye yageze aravuga ngo yasabye abahanga mu by'amateka kugaragaza ukuri ariko yongeraho ko ubwo bushakashatsi butarangiye ko bushobora gukomeza ibyo ubwabyo byose ubutumwa bukomeye ni ubutumwa bukomeye cyane ni nk'aho yabwiye mugenzi we Perezida Kagame ati tuza tubane kuko ibiri inyuma nibyo byinshi buriya rega Ubufaransa ni igihugu kigendera kuri demokarasi kigendera ku nzego zishingiye ku mategeko kandi zikomeye Perezida Macron azi ko niyo yapfuye umunsi uretse ko akiri muto ntarwaye kandi twese tumusabira kugira ngo abeho ariko azi ko ashobora kutongera gutorwa hakaza abandi batabibona kuriya ntabwo rero yakwishyiraho kubeshya abeshyera igihugu cye agitesha agaciro agitesha icyo abafaransa bita l'honneur de la République kandi natwe turabimubwira buri munsi burya ibyo twandika arabibona ibyo tuvuga arabibona za tweet dukora hari service yo muri presidence muri Elysée ishinzwe gusoma tweet zacu twebwe abanyarwanda nuko niyo tatubwira ngo twabibonye ariko aba yabisomye kandi yabikoreye analyse mbere yo kujya mu Rwanda ibyo twanditse byose yabaga yabisomye bamukoreye contrandi kandi azi ko natwe tutari ibicucu ko tutari abasazi ibyo tuvuga kenshi abazi ko twabihagazeho tugomba rero gukomeza kugira ngo Perezida wacu Macron atazageraho akibeshya cyangwa akabeshywa atazageraho natwe akemera ko Kagame yohereza bari abicanyi be kuza kuduhungeta hano mu Bufaransa numvise ko hari abaje igihe aherutse ino na mbere yaho numvise ko hari n'abigeze kuza bazanye na Louise Mushikiwabo abantu nk'abangahe bayobora serivisi z'abamaneko harimo umwe uzwi cyane wakoraga muri ambasade y'u Rwanda mu Burundi bafatanye ndetse mu Burundi bamufatanye intwaro nyinshi cyane wari uri muri yakudeta muri 2015 afite rero abantu ngo yari yitwaje bo kujya baduhungeta ariko serivisi z'abafaransa zirabizi ibyo bakora byose barabibona ibyo bateganya kutugirira nabi abafaransa barabizi barabibona nibatuze rero tubane kandi bamenye rwose ko abanyarwanda twese dukunda igihugu cyacu
ntabwo ari abanyarwanda kuturusha niba nta bindi ambasaderi hari ikintu mbabarire nari wenda wasorezaho kuko nyine n'iminota twari twateganyije irashize ufite izindi gahunda urebye rero Emmanuel Macron kuri wowe urabona ruriya rugendo rwe mu Rwanda ijambo umuntu yakoresha ari kumvikana ubona ahatsindiye igitego kuko abashije kugusha neza buriya butegetsi ashaka kugira ngo abane nabwo ariko hano mu Bufaransa muri rusange n'abatabona neza buriya butegetsi bwo mu Rwanda banyuzwe bashimye uko Emmanuel Macron yahitwaye mu ijambo urugero umuntu yafata rw'umwe mu bahoze bari muri guverinoma ya François Mitterrand Hubert Védrine yavuze ko ashimye uburyo Emmanuel Macron yitwaye mu ijambo yahavugiye nibyo kandi nanjye navuganye n'abandi cyane cyane bari abasirikare batabaye u Rwanda igihe cya Turquoise nabo bavuga ko hari ibyo banenga muri disikuru ariko ko bishimiye muri rusange amagambo Perezida Macron yatoranyije hari aho bavuga bati iyo avuga akavugira abanyarwanda bose atagiye kuvangura kandi natwe nuko tubibona kuko Perezida Macron wagira ngo akeka ko u Rwanda rutuwe n'ubwoko bumwe gusa mu magambo yose yavuze nanone ariko nta wamurenganya yagiye avuga ati ntumiwe kuzajya gusura memorial y'urwibutso rwa jenoside yakorewe abatutsi ariko rero nk'umuyobozi mukuru w'igihugu cy'u Bufaransa yagombye kumenya ko u Rwanda rutuwe n'amoko atatu y'abatutsi abahutu abatwa ndetse na benshi bagiye barenganywa kabiri iyo abanza kubona video ya Gilbert Shyaka wenda navyo yari kubimenya akavuga ati hari abandi banyarwanda bakibabaye akavugira abanyarwanda bose ariko sicyo cyamugenzaga yaragiye gushimisha Perezida Kagame yarangije rero inshingano yari yamujyanye nanone sinarangiza ntongeye kubwira abagenzi bacu b'abanyarwanda abo duhuriye muri ibuka bose cyane abo duhuriye mu miryango dufatanyije nayo abo duhuriye muri Rwanda Bridge Builders n'ahandi kugira ngo abanyarwanda batuze biha amahoro bubahane bamenye ko tureshya imbere y'amategeko y'igihugu cyacu n'imbere y'amategeko y'ibihugu turimo bamenye ko abanyarwanda bose bava amaraso asa tuvuga ko tuvasa bamenye ko dufite agaciro kamwe imbere y'Imana n'imbere y'amategeko n'imbere y'abantu ntihagire ushaka kubuza undi kuvuga akababaro ke ntihagire umunyarwanda wihandagaza ngo avuge ko bariya batagomba kuvuga ko bakorewe jenoside bafite uburenganzira 100%. Ntabwo jenoside yagiriyeho ubwoko runaka, jenoside ntabwo ari umurima ngo umuntu agiye guhinga, ariko ugaragaza akabaro kibasiwe nako kihariwe k'abantu bakomoka muri groupe cyangwa muri communauté imwe. Niba bavuga ko hari communauté y'abatutsi, nanjye ndabyemera, yakorewe jenoside ndabyemera. Nibemere ko n'abahutu nabo bava amaraso, ko bafite akababaro bagomba kugira uburenganzira bwo kuvuga, kandi ko ejo cyangwa ejo bundi jenoside yakorewe abahutu izemezwa byanze bikunze. Wenda twe ntituzaba tukiriho, ariko tuzaba twarakoze inshingano zacu zo kureshyeshya abanyarwanda. Nibwo buryo bwonyine bwatuma biyunga mu kuri, mu bwuzuzanye no mu bureshye. Narangiriza aho rwose niryo jambo bageza ku banyarwanda bagenzi bacu dukorana nabo tudakorana bose, bakamenya ko abanyarwanda nitwemeza gutyo ko tureshya, ko twuzuzanya, ko buri muntu afite uburenganzira bwo kuvuga akababaro ke. N'ibyo Kizito yise hataka nyir'ubukozwemo, ko ribari wariraye, bareke uwo wariraye aribare. Nicyo naragizaho Jean Claude. Kandi urakoze cyane Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana. Nibutse abadukurikiye
ko muri 1994 jenoside yakorewe abatutsi itangira uri mu ba mbere bamaganye ubwo bwicanyi, ukaba mu ba mbere bavuze ko ubwo bwicanyi washishoje warebye, uri mu ba mbere bemeje yuko ari jenoside yakorewe abatutsi, n'izo za Loni zitaragira icyo zibivugaho, n'abo banyamerika bo batanemera icyo gihe yuko yariyo. Uyu munsi rero ukaba unasobanura ko hashize imyaka myinshi, unavuga ko witegereje ufite ibimenyetso ugasanga haranabaye jenoside yakorewe abahutu, ukaba wumva yuko ibyo ngibyo ntawe ukwiye kuba yabikurenganyiriza wowe na bagenzi bawe ko mubyumva gutyo. Ukaba rero waranabaye minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane nyuma ya 1994, nyuma ya jenoside. Umaze kwitegereza ubona yuko nta cyizere ubutegetsi bwatangaga bwo kubanisha neza abanyarwanda, uhitamo kwivaniramo akawe karenge. Wakoze rero kuza gusubiza ibibazo byacu, kuko ibyo twakubazaga ni ibijyanye n'umubano w'u Rwanda n'Ubufaransa, kuko uwo mubano uwuzi mu myaka irenga 30 ishize, kuko nyine wari ambasaderi inangaha mu Bufaransa. Uzi rero byinshi ku bijyanye n'ubwo butwererane n'uwo mubano w'ibihugu byombi. Turakwifuriza ibihe byiza, tuzongera tugutumire kuko uyu mubano nyine nibwo wajya wasubira mu nzira. Tuzagira ubwo twongera kugutumira kuri uyu mubano no uko ibihugu byombi biri kugenda bigerageza kugarura mu buryo. Dushimire cyane rero n'abadukurikiye mwese, ibihe byiza naho ubutaha. Yakoze cyane Jean Claude, nongere mvuge ko tugomba kurengera abanyarwanda bose kuko tuvasa.